reka twakira umuntu kuri satellite za rudara hasesekaye. Yego yego. Yego yego. Ah, kote mahana nitanu ko turi kumwe. Turi kumwe gatanu ku kandi ubushize warambuze. Eh, naraguhamagaye numva ntayifashe. Nari kure yayo ariko nari mpari mba mpabaye urongera icyo ginshuro ya kabiri uhita umfatisha. Nta muhungu waga hanyuma se mu kibuga bimeze bite ko nari kubona umurongo uko bihagaze cya politiki kuri satelite birimo biragaragara za ruda birumvikana bamukeba bacu urabona ko ejo bari mu matora ngo bakora ubundi mukino ngo abefuperi babiri biyamamaza ngo umwe ngo ni uwigenga ni umukandida wigenga yiyamamariza mu bwefuperi undi ngo ni uwamamaza Paul urumva abantu babiri biyamamaza bo mu cyama kimwe umuryango umwe wa befuperi inkotanyi bari kwiyamamaza umwe efuperi hariya na bamukeba hariya ibyo nibyo byari kugira agaciro ariko ibyo bakoze byose turabayoka turabayoka bagiye gushaka kugira agahirahiro ko kwiyimika na none mu kigari cyabo none se ntabwo wari barakwemerera kuko karame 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 uyo bamukeba wiyobewe ko bantinya bikaze cyane ntabwo bashobora kwezanira intare y'akanwa hafi yabo yahita ifata ya ntare kazi yabo mbiri ariko babyemera batabyemera sawa sawa samsas turi kumwe yego yego kote mahana nitanu ubwo turi kumwe gatanu ku kandi ubu halo muraho muraho neza tubahaye ikaze turaho turaho mukomere cyane inshuti zanjye amakuru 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 araringaniye birumvikana nawe ushatse ndakumurangi nasinze rwose ntiwe kigaragara ko utakoresheje ubu buryo ukoresheje none tubonane tumvikane mu ijwi riranguruye nabwo mbahaye ikaze kuri telefone ariko nabonye washubije nimugoroba abantu njya mbasubiza keretse wenda ntafite uburyo nabasubiza ariko iyo nabubonye mpita mbasubiza naketse ko uri mu kazi kenshi tuba tuze duhugiye muri gahunda za zindi 200 and 2020 ku isi yose urumva tuba duhuze cyane byaruda twegeranya n'abantu imbere mu gihugu no muri diaspora bose tubaha imirongo igororotse kugira ngo hatazagira utagira uko abyumva mbese atabyumva mu mujyi umwe nkatwe kandi imyumvire yacu yarazamutse nabo tuba dushaka bareke gusigara inyuma nabo imyumvire izamuke iri positive nk'iy'abaruda tukazamurana ntihagira abasigara kuko iyo basigaye babo umutwara mbere kandi natwe tugahugira mu kujya kubazamura no kubafasha bakatubera umutwara iterambere bikajya kuzamura bariya kandi badafite experience yo kuzamuza ubufasha tubahaye nubwo nabwo buba butuzuza ubuziranenge ngo bihagije kandi nabo nibatera imbere kandi natwe bikatugwengeza bityo rero dushaka imbaturabukungu izamura bose yego yego amakuru y'umuryango fast redara hararahabaye mu rudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu turahari n'abazifashe nabo barahari barahabaye baryamye amajanja n'abaruda muri rusange ku isi yose kugeza aya magingo raporo ihagaze neza nta kibazo umunsi umunsi yego fast lady ndamutasha wabaruda dusuhuriza abaho bose mu batasha mbabwire abaruda n'abarudakazi barahari barahabaye n'umuruda mukuru ntiyikora harahari aryamiye amajanja
niho hari headquarters zacu no munsi niho turi ntabwo twagiye mu ntara keretse n'ibihinduka tukaba twajya Rwamagana kuko twari tuhafitiye gahunda sawa sawa abantu banjye ntahiriza bose basuhuze kwisi yose ndihariye koko birumvikana umurunda mukuru kizigenza umunyapolitike mwiza wa mahoro mu Rwanda uzabashingira East African Community Afrika nanjye ndabemera kwisi yose birumvikana mobile office abanyapolitike